Simukadi zanjye icambere cyo zihamagara mu bihugu byose keretse n'ikitaba. Tangazo, tangazo, tangazo. Ndi kugurisha simukadi nshya. Apostle, we hear of this. Zasohotse uyu munsi kabisa, ninjye mukozi wa mbere. Simukadi zanjye kandi zujuje ubuziranenge kabisa, zihamagara mu bihugu byose keretse igihugu kitabaho pe. Ukraine, Japan, Ethiopia, Kenya, Zanzibar, hose kabisa. Muze mwirebere namwe. Ibyo ni ibiki numvishera? Okay, mwana, wewe byo. Ngo simukade muheramo numve. Ako mwana. Ako si simukadi mwana, simukadi bwoko ki? Izo simukade se ko numva noneho zateye? Ah, nyura hano duhereze simukadi natwe turayishaka. Namwe si murazishaka simukadi? Cyane rwose. Ariko manzi mba navuze cyane. Salamu. Aya majwi manza nzagagabanya. Umeze ute se? Meze neza. Izo simukade se zigezweho muri iki gihe ngo zitwa ngo iki? Zitwa byose. Byose? Byose kabisa. Ibiki? Nta zina suri kubona hano inyuma. Aho. Ariko se ko mbona nabireba neza, ubundi ukorera iyihe kampani? Ngwino undebere nawe bute. Ubu ibi bintu biragaragara. Arose boss. Kampani, yo kampani. Yenda njyewe naba ndwaye amaso. Ubwo kampani ikorera muri ni iyihe kampani? Kampani? Izina si ntabwo muzi gusoma, warebye inyuma. Ko mbona ari uturuka rumuri. Ubwo nyine niryo zina rya kampani. Ubwo niryo zina. Nga twihere simukadi. Rero simukadi zanjye kugira manze nzibare, ngiye kumanza nababwira ibyiza byazo. Nibyo nibyo bya mbere. Nibyo twanashakaga rwose. Simukadi zanjye icambere cyo zihamagara mu bihugu byose bibaho keretse n'ikitabaho. Niyo cyaba kibaho kiba n'ikuzimu irahamagara. N'ikuzimu? Igihugu si kiba ikuzimu nacyo. Kitari kuri mapu y'isi nacyo irahamagara. Izo simukadi zihamagara ikuzimu njye ntabwo nazigura, uvugane na Butera. Ngenyera simukadi n'ubu ndashaka kwigirayo. Ihamagara Ukraine, Turkey, Japan, Hong Kong, no mu Rwanda, n'aha hirya no muri bino bihugu by'abaturanyi hose kirahamagara, kandi ni amayinite make. Wewe njyewe bantu mpereze simukadi kuko ngira nshaka ubundi kwigirayo. Nshaka kujyayo. Kenya ko wahibagiwe se ubwo cyawe yabigerayo. Si igihugu cy'abaturanyi si sinabivuze. Ngaho do ariko no muri Malawi. No muri Igo. Igo urahazi? Igo. Njye nyerekera simukadi kuko ngira nshaka kwigira mu mama. Njye ndi nayo. Ariko se yabihamagara ikuzimu bakanganirije. Dore ngiye, dore. Njyewe imba nahujije rega n'umwambaro, simukadi yanjye isa n'umwambaro na kampani nkorera. Ahubwo se urarenze. Harigeze simukadi harya turi 2020 ngo nakangahe? Izi ni iz'ahazaza. Iz'ahazaza. Turimo abapfu niba ari ibi. Oya, ntabwo mvuze ngo murimo abapfu. Igihe nzaba narapfuye se ubwo. Ahubwo muze tugende. Bajane ku cicaro aho bibera. Ahubwo twakagenda twakagiye. Buracyatubeshya udufaranga twateguye kubizi agasururu wakanyweye se. Ntabwo najya gusogongera. Buriya yatubeshya tukirirwa iyo nzara. Oh, naza ndi kondobera we. Buriya natujyanayo hari aba MTN baje babateka mutwe. Batekera abantu umutwe. Nituramuka tugiyeyo amafaranga yanjye bakayajyana, umanze ugure da njyewe naza kubwirirwa kuko ejo bundi bari babinkoze. Ya nyine tujyana ibyo turi kugambana reka tugenda, ariko nyine ntabwo twarara umusururu. Oya ntabwo byabaho rwose. Itangazo, simukadi zanjye ni byose zihamagara hose. Simukadi zanjye mu Buyapani, Japani, koko sha izi simukadi ni byose. Reka babyite, reka bazite byose. Mutebuka twena no kuhagera. Ariko hari n'ubushomeri hanze aha ngaha. Ntabwo bumvishe ko ari byose cyane. Simukadi zanjye ni byose, nahoze ndi bubwira ibihugu. Tega amatwi wumve. Iyi simukadi Kirene, Japani, Tokyo, Hong Kong. Iyo ngiyo ndayigura. Boss manza arahamwe. Karibu kiriya. Nanjye ndahari simukadi rero ndayishaka. Simukadi. Ndiyo numvishije wa mama. Jewe rero ngiye kukugira ngo simukadi. Manza nakubwira ibyiza byayo. Ihamagara mu mahanga. Mu mahanga. Iyo uvuga ikinyarwanda uwo Undi uhamagaye avuga icyongereza, iraguhuza, iguhuza nawe neza. Ukumva avuga ikinyarwanda nawe kandi akumva avuga icyongereza. Ubwo ngubwo bigenda gute kugira ngo telefone wahamagaje muri Tanzania ihindure ururimi rwawe ikahindura ikinyarwanda? Ese sinakubwiye yuko simukadi yanjye ari byose? None kugura iyo simukadi bisaba iki? Bisaba iki? Rero simukadi ni nko mu bukwe mbese turi kuzitangira nk'ubuntu, ni nk'ubuntu, ni poromosiyo kuko n'ubwa mbere ni nko mu bukwe harimo n'icyo kunywa. Navuze ni nko mu bukwe, sinavuze ngo ni ubukwe. Kuri nawe rero njyewe ni njyewe wabanjije kuza mbere, ugomba kumereza simukadi imbere. Gute se wagurisha umuntu w'umwana simukadi atarana? Rero wamanza mbese yanahamagara akanabumvishara. Reka mpamagare mwumve ukuntu biba byifashe. Ubu kampani yanjye iba yanafite telefone nyinshi iba yanyizeye uyu munsi ndagucyura pe. Ugiye guhamagara hehe? Aho ni mu Burayi wari uhamagaye se? Ni muri Ukraine. Nibagiwe ko hari intambara muri Ukraine. None izo simukadi zawe kwihinda gucya bari kigerenade kikazanirukana. Kambe nigende. N'ubundi wowe usa n'inzirezi nta mafaranga wari ufite, dore uko gisa. Ubundi se yagura simukadi? Ubundi se yayigura. Ibyo mubivamo gira rero. Njyewe nta bintu byo gutinda. Iyo simukadi yawe igura angahe? Igura ni igiceri cy'100 gusa, ni poromosiyo kuko ni kampani. Ntabwo ibyo ngibyo nakwirirwa mbitinda. Abo ukorana n'abantu nkamwe ubonye. Akiyo neza ubu kwihereza simukadi bicomokere. Mukomeze mugume aho ngaho nanjye ndaza. Umva se sha, izo simukadi ko numva zanteye ubwoba. Ahubwo se ufite amafaranga ngo nyiguhe nawe? Amafaranga, umva amafaranga tuba turi nayo, urumva twebwe tuba turi nayo. Ahubwo mbwira ngaho nyine yisakemo uyanze yisakemo. Sha uragaragara nk'umutekamutwe. Jewe sha ubu wantuburira irasa uyu munsi nkayibura. Ubwo se man ndi kugutekera umutwe, reba ko jyana n'ubundi aje abundi barabinkoze. Gumana ibyawe. Usa n'uwa mbere nawe pe. Rero buriya igorora tuba turi mu bijwijwi nta n'umwe namenye ibyo ari byo. Simukadi iratanga ikora gute ubundi? Iyi simukadi ihamagara mu bihugu bibaho byose. Abajya mbere yuko uyima kampani yitwa kuriya ukuntu ngiye ntabwo ngiye nayikunda. Yitwa kuriya? Gusa kampani niyitwa. Ariko ubundi igihe twakabereye aho utari umutekamutwe simukadi nk'iyo ngiyo yemera igendere ibindi byaze nyuma kuko ubundi naheza hindutse. Mpereza mpe. Nyine ako sawa uhamagare muri iki. Ndahamagara nta kibazo. Ndabihamije we, hari inzoga yitwa amagwingi yadutse. Ubwo si birayizi. Hari n'indi nibagiwe yitwa duniya yose. Sha uyu munsi nayitsindira rwose. Simukadi k'100. Simukadi yawe arimo aranuvurira. Iyi simukadi ni nzima. Uyu mugabo ashobora kuba yabasha gutubuka. N'ubu nasubira nkamwaka amafaranga yanjye. Gusa gito uhagaze aho ngaho byagenze bite ko narutse wishyura mbere y'abandi? Ese wowe kandi ibyo birakureba? Ni ngombwa ngo bindebe kuko ntabwo nabikubajije bitandeba. Mbwira byagenze gute? Ndimo ndumva uriya mugabo nari kumushyira amakenga. Ugushaka gusubira n'use ntabwo uri bunsiga turajyana. Ahubwo njyewe ikintu cya mbere nakabaye nanakoze. Njye nanagiye. Ntabwo yayanka wewe insiga. Ariko ndabihamije. Ubwo se umuryango wacu ugiye kugenda ubeho neza uyu munsi njye nawe. Ariko ni ibigoga ndebera kano kajiri ko mu muhanda kabajya kariho kabaye. Ariko nabitugana ngo magwingi nikubitire ka butterfly. Ntabwo ibyo bintu rwose waba urimo urabivuga gutyo ngo njye byangane. Uruhamere zanjye njye ntabwo naguhereza amafaranga yanjye aba yamvunye uzi kugira ngo 100 ndibone wowe. Ngwajya ntabwo cyo kunywa by'amagwingi. Akuzikora ngiye kurara ikigage sha. Mwemera nkaritango nzi ko mbonye rwose njyewe iriya kampani yanjye ni ncape. Ni nshyashya. Ni nshyashya. Ibigabo by'ibigori ntabwo njye nabyangana rwose ku gice cyane cy'100 cyawe cyamvunye ntabwo nakureka ngo ugenda gutyo. Ubundi wa mugabo ubundi mu buzima busanzwe ubundi hati ubundi bikorera gute? Jewe korera kampani ariko n'ubundi mbonye kubajyana kuri kampani yanjye ari iby'ubwende. N'ubundi bari bantumye kugurisha simukadi. Kandi amafaranga mwayampaye. None rero nanjye ndashaka ko ngaruza amafaranga yanjye nkaguhereza ibyawe. Ahubwo mwaretse tugakomeza kucisha. Ariko bakomeze bajye he? Tujya he? Njye ndashaka amafaranga yanjye. Kwenda yikize. Nose njye ndashaka amafaranga yanjye. Kandi nababaruye nabashize muri systeme ngo mbagaruze ibyo bintu bibaho. Iki gisambo ni mu gikomeza. Kimaze gutekera umutwe umugore wanjye none kiraho ngaho kirimo kirabatekera umutwe gusa. Wagize amahirwe yana umutekera ashobora kuba nabivuze kuva kare ntikireba nk'urusambo. Amafaranga bayantwaye. Bene nk'aba ngaba maze kubamenyeranye. Nose n'ubundi mwandekura iyi jiri sinayiboneye ubusa. Mwaretse nkabatwara kuri kambi. Igabanya guteka umutwe ntago nteka umutwe nuko njye ntago nate. Nimubireba. N'ubundi ni icyo.